Kamwe. Se ubwo ni akadolari kamwe mu mafaranga tubariye mu manyamerika, turi kubara mu manyarwanda. Okay. Tubariye mu manyamerika ni akanoti kamwe, si akanoti kamwe se? Ubu none se ubwo washakaga amadolari angahe? Byibura iyo umpa nk'utunoti nka tune, uradufite se? Ubu uracyayafite se ubu ngubu? Sha, ndayafite, ariko ndi kwita ku bintu byo kubaka hano. Nkaba amafaranga. Ubu iyi nzu ni iyawe, uradutemberezamo turebe, ariko byanze bikunze. Whatever you want. Nzi ko bayaguhaye kuri kamera, ugombaga no kubashimira kuri kumushimira kuri kamera. Harya? Tukabyereka abantu. Waramushimiye se? No, ntabwo ndamushimira. None se Ariko n'ubundi ku mugani nzajyayo. Niko yarambwiye ngo iyo udashimiye ngo aba ari bibi. No hasi harimo ibyumba byinshi, hasi hazaba harimo ahaboro hameze nk'akantu nyine kazaba karimo ibyo kunywa, iki. Ntabwo ni Hejuru. akabari nyine. Hasi hazaba nyine ari aka ka VIP, please. Si byose si akabari nyine. Nanjye nabizanye nambaye bote, mvuga ati nje. Yewe, nzi ko ndi bugende ahantu Nje henshi nambara guhinga. Nambara pena. Mbabazi. Yebo, nakubwiye kuza kare, wimbaza amagambo menshi. Nakubwiye kuza kare, uratinze. Murabonye Skyler wanyu rero, byaciyemo, byagenze neza. Umva, amafaranga yabyaje umusaruro. Hari abakobwa babona amafaranga agahita yibera umu slay queen, agahita yumva. Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha. Si ngombwa kwirirwa ujya aho ari, arabikugarurira, akagufasha kumenya niba ukunda gukunda koko cyangwa se aguca inyuma. Muganga gakondo kandi atanga ubutunzi. Muganga gakondo atanga uruhereko n'umuti weza umurima. Atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera ku mwanzi wawe. Muganga gakondo kandi arakuvura amarozi y'ubwoko bwose, amahuherano, ubutegano, uburyano, ndetse akanagutsirika ku buryo uburozi bugutinya. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi w'umurima, akoresha imbaraga z'abakurambere. Aragufasha wowe urwara igifu, impyiko, diyabete, kuri mihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro, ndetse n'abarwaye asima n'izindi ndwara zose zitandukanye. Kandi aho waba uri hose aragufasha. Muhamagara cyangwa umwandikire kuri WhatsApp kuri iyi nimero uri kubona kuri screen yawe. Muganga gakondo aragufasha. Nongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe, ndakuramukije, ndagusuhuje mu izina rya Yesu. Uri umuntu w'agaciro, ubona umuntu w'ingenzi cyane wowe wemeye gukanda subscribe kuri Noah 250. Nawe utarayikandaho ni ubweni, waracikanywe, waribagiwe. Umva, wacikanywe n'ibintu byinshi kandi byiza cyane. Nizi yangahe iri ku mihanda, nkuko mubizi nsanzwe mpazi ku mihanda, ndimo ntemberamo, nkabuta amakuru neza, ariko nari maze igihe mbyumva, ariko mbyumva ari nk'ibintu bitambuka nyine, ntaranekaneka neza ngo menye ko ari ukuri. Menya ko mushiki wa Souvenir asigaye muri iyi quartier. Sinzi ukuntu nciyeho rero muri quartier, bamubonye asohoka mu modoka, araza yicara hano kuri iyi nyubako. Sinzi ngo bimeze bite, abona anaje hano, sinzi ngo bimeze bite, wasanga yenda karafashwe, ntawamenya. Ndavuze ngo reka tumuganirize, tumubaze amakuru, tubanye, wasanga wenda ubuzima bwarahindutse, asigaye ameze neza. Ega ibintu birahinduka buriya, people change. Nibwo musaza we byarangiye bitagenze neza, ariko wenda akaba yariyubatse. Muragira ngo muribuka akageto twamusanzemo ahantu yo meze neza. Sha, wamuhobeye koko, duherukana kera. Uraho? Ariko nk'ukuntu uri gusa n'ukuntu uri guhumura. Wikabya. Umeze ute? Meze neza. Urasa neza pe, indukira turebe. Ya Rabbi, shari gusa n'amafaranga. Umeze ute Noneho pe se? Meze neza, nari nkubonye usohoka mu kamodoka hariya. Ya. Ndagukurikira nanjye ko nzi kugendagenda ku bantura. Nenshi kureba ahantu utuntu twanjye tugeze. Yego, bigeze hehe se? Iyi nzu ni iyawe se? Nese inzu birarenze. Ukuye nde none ahangaha? Ukuye nde? Ntabyo gukuramo. Ukuye Subizi. nde? Ni twa duceri. Ukuye Ni twa nde? duceri twa Ukuye nde? muganga. Kandi kuko ubushize muganga aguhaye amafaranga. Urangije utunsigira akadolari kamwe, urancika sha. Reba, amadolari 100 ni akadolari kamwe. Se ubwo ni akadolari kamwe mu mafaranga tubariye mu manyamerika, turi kubara mu manyarwanda. Okay. Tubariye mu manyamerika ni akanoti kamwe, si akanoti kamwe se? Ubu none se ubwo washakaga amadolari angahe? Byibura iyo umpa nk'utunoti nka tune, uradufite se? Ubu uracyayafite se ubu ngubu? Sha, ndayafite, ariko ndi kwita ku bintu byo kubaka hano. Nkaba amafaranga. Ubu iyi nzu ni iyawe, uradutemberezamo turebe, ariko byanze bikunze. Whatever you want. Ndabona byararangiye wihitiyemo kwigumira mu Rwanda. Shangiye kugumayo pe. Urabona hameze neza, hari climat nziza mu Rwanda. Noneho mba nakubeshye, ndishimye birenze na mbere. Umeze neza ubu ngubu, ntabwo uzasubira muri Kenya. Reka reka. Kundira. Uriya muganga se utahagarutse ngo umushimire kuri kamera twese turi duhari, guhaye igiceri? Dore tumeze neza, dore inyubako ahantu igeze. Paka kuri kamera kandi. Nzi ko bayaguhaye kuri kamera, ugombaga no kumushimira kuri kamera. Harya? Tukabyereka abantu. Waramushimiye se? No, ntabwo ndamushimira. None se Ariko n'ubundi ku mugani nzajyayo. Ko yarambwiye ngo iyo udashimiye ngo aba ari bibi. Ese ntiwatinze? Oya, ntabwo ndatinda. None se Yeah. ufite iyihe gahunda mu Rwanda? Ufite gahunda yo gushaka umugabo, cyangwa nawe ugiye kwiberaho nk'aba bakobwa Nta tuzi b'i by'umugabo. Kigali bita ngo Kigali ngo boss babies? Business naha iyi nzu nshaka kwigira apartment, ku buryo nyine abantu bazajya bayifata bakayibamo gutyo, n'iki, nshyiremo ibikoresho byose. Yeah. Urashaka ibamo nk'ibyuma nka bingahe? Ni hejuru no hasi? Ni hejuru no hasi, harimo ibyumba byinshi. Hasi hazaba harimo ahaboro hameze nk'akantu nyine kazaba karimo ibyo kunywa, iki. Ntabwo ni Hejuru. akabari nyine? Hasi hazaba nyine ari aka ka VIP, please. Si byose si akabari nyine? Kari Hejuru k'abantu harimo amaroom. Ku buryo uzajya ucuruza nko muri hoteli. Yeah, of course. Aryoshye rero. Ubwo turifuza ko wenda waza kudutemberezaho, tukanatemberamo, tukareba uko bimeze. Byaba ari sawa, ntabwo natwe tukamenya, tugatahana amakuru yuzuye, ndetse turayatahana igice. Oya, ntacyo bitwaye. Dutemberemo. It's okay. Defra, kadutemberemo turebe. Flash wawe. Turebe hano hantu inzu ya Skyler ukuntu imeze. Mugani ahabona. Uf, mbega izuba mana we! Ayi, mba niyambitse ubusa ku zuba. Ubu se iki kibanza warakiguze, cyangwa waraje uraterura nyine, cyangwa byagenze gute nyine kugira ngo hano hantu, kuko hano hantu biragaragara ari mu bakire kabisa? Duce hehe? Hano naraguze, duce hano umuhanda. Warahaguze? Naraguze. Aha kabisa harimo igiceri. Tumenyereye ibitaka. Oya, njye nta kibazo, ahantu se ntajya. Imihanda iratuzunguza. Nanjye nabizanye nambaye bote, mvuga ati nje. Yewe, nzi ko ndi bugende ahantu Nje henshi nambara guhinga. pe. Nambara pena njye buriya si ubose. Inkweto zifunze irandambira. Nari niyicariye hano ndi kureba abakozi. Uri kureba Umuntu njya ndaza hano, umuzamu wa hano. Uyazi. Urinjiramo se? Sinzi. Uracamo Nanjye hasi? sinzi, najyanye nyine unsobanurire, genda unyereka. Hano hasi ndabona hakasemo ibintu by'ibyumba. Hano ubundi akabari nshaka ko kazaba karimo hariya. Hirya? Hariya hirya, abantu bakazajya binjiramo hariya. Flash se wari kubireba, uri kureba neza nyabo. Bakazajya binjiramo hariya bafata ikintu cyo kunywa. Hano boro ngashyira n'akantu k'akabandi. Bakazajya bacurangira nyine Abo abantu. baturanyi baho ntabwo uzajya ubasakuriza? Ah, nzashyiramo sound proof. Okay, sound proof. Mo hejuru andeni habemo nyine nuza habemo ibyumba. Birumvikana. Yeah. Ya, ahantu ni heza kabisa. Thank you. Urateganya ko icyumba uzajya ugicuruza nkangahe tugereranyije? Kandi aya. Icyumba uzajya ugicuruza nkangahe? Hano Cya rero apartment yenda n'agasaro. Nkurikije uko amafaranga nayashoye, birahenze pe. Izuba ntiyashize ra ahantu ko mbona hahenze? Wapi, ntabwo ushira yego, urabona nari kubona. Yego. Yego, izuba. Izuba ni ryinshi cyane, birumvikana. Izuba ni ryinshi pe. Ni mu gihe cyaryo. None se? Turahageze rero kwa Skyler, urabona amafaranga yaje kuvamo umusaruro. Mva byagenze neza, byaciyemo. Se amafaranga ntimwabonye ahantu yayakuye? Muri mwe mubura iki? Bababwire usi kutagira abantu inama ngo Umva se, No, nyine bajye kwishyura. Umva, abantu beza, ndabagira inama yo gukora nk'ibyo nakoze. Nimero ndaza kuzishyira. Ndabuze kuzima, tuze kuzishyira ku Ndaza kiganiro. kuziguha. Nyine nanjye nakubeshya, ntabwo nabyizeraga pe. Ako ziba Sinabikubwiye, ntabwo nabyizera, ariko siziri. Ziba ziri muri description. Ubundi Ziba ku ziri muri mugani description, sinaziguhaye. Njye rero nanjye ntabwo nabyizeraga, nakubeshya. Numvaga ari ibihuha cyangwa kurango by'abatekamutwe. Wagiye kubona birabaye. Umva, mbona Harya birabaye. ubu nta gahunda yo gushaka umugabo ufite? Inde? Wowe usuza, wowe nta mugabo? Ariko mana. N'ubundi ubu ngubu arahari. Oya, nta mugabo. Se, ibintu waba uri kubikora wenyine? Njye nyine zo afitemo uruhe ruhare? Nese amafaranga wambonanye n'umugabo ndi kuya Ya, ni urugero ntanze, abantu batanyumva nabi, utse ko ushaka kunteranya n'abantu. Oya, urwo rugero rwihorere mwana. Asha abagabo wapi. None Ni akeza kanyu, ni abagabo. None se uzaba jihadi? Nzaba jihad. Nzaba biriya bibaho baba bashyize hariya, nzaba jihad, apana jihad, ariko nanone Jihadi kazi. Jihad kazi wapi. None se Ariko ikintu cy'abagabo ntago ndagitekereza pe. Umukobwa wese Ngiye ufite amafaranga, kubireka. kugira ngo ashake umugabo biragoye. Nagaruka ari umukobwa ufite amafaranga. Wandireba. Waba ufite amafaranga ujye kwiteza abantu ngo bakorakoremo kandi nawe ufite igiceri cyawe. Ndashyushye, oya. Ubundi hari Ntabyo. ukuntu abahungu bafite amafaranga bajya bagura abakobwa, ubu nawe wagura umugabo, akajya aza bikigendera igiceri. Nta mafaranga yanjye namu Ntabwo twabasha kwinjiramo ngo tugere hejuru naho twereke Keretse uko niba ushaka bimeze. Guseseramo mo hejuru hariho urwego uzamuka n'utwesikara, nako ntabwo turabikora neza. Ariko nabyo ubishaka twazamukamo nimba ufite imyuka. Oya, bo oya, hejuru ntitwirirwa tugerayo kuko wenda abantu bahabonye the flash, buriya amashusho aboyiza aba yayafashe, aba yabikurikiranye. Ahubwo wenda twagira ngo tugushimire ko naduhaye n'umwanya. Ntabwo biba byoroshye, abantu b'abakire, abantu bafite amafaranga, buriya kugira ngo babonere umwanya abantu natwe ntabwo biba byoroshye. Ikabya pe. Ahubwo Ntabwo ari ugukabya. Aba bantu Kureba iki? Igishushanyo mbonera bampaye, ko mbona hari aboro bitameze kimwe. Ese ubwo utaranabicekinga wa mugani ngo urebe neza? Hoya, ari ama escalier. Andebe ako nibyo, ni uko ahubwo batarabisoza. Zikongera urebe neza. Ndazikongera ndebe kabisa. Uheruka se musaza wawe? Sha, ntabwo duherukanye pe. Na ya mafaranga narayamurekeye. Wabonye igiceri. Asha, ubu nta gahunda mfite yo kumwaka biriya biceri pe. Kimwishyuza se ntuzajya kumusaba imbabazi? Yebo, nakubwiye kuza kare, wimbaza amagambo menshi. Nakubwiye kuza kare, uratinda. Ariko twiga, ntizari ahandi hantu ugiye? Hari ahandi hantu ugiye? Ngiye mu Kinamba. Ngiye kujyana iriya modoka, nimba nyijyana, nimba araza kuyitwara, akanze mvugisha umunamba ujya unkorera, menye ko ari buze kuyitwara cyangwa ari njye Wenda urayijyana. Dutambikane ntacyo, n'ubundi si twaba dusiga hano, twe dukora iki? Efra bo murabonye Skyler wanyu rero, byaciyemo, byagenze neza. Umva, amafaranga yabyaje umusaruro. Hari abakobwa babona amafaranga agahita yibera umu slay queen, agahita yumva birakunze, biciyemo neza, kumbi nta slay queen. Nshaka amafaranga. Kabisa udakaragira muri uyu musumari mabusha. Nimba baba batekeye hano ibiki? Ni utugori. I don't know. Bari kokereza. Utugori. Nzi ko barya resitora. Oya. Bo ikiganiro cyacu rero nakagaruka, ndabatembereje, ndahabagejeje, mubonye agaciro k'amafaranga, ariko mubonye ukuntu bimeze, eh? Mubonye ko bivamo kabisa. Flash rero, reka kureho kamera, ubwo tuzasubira ubutaha, yenda tuzongera tubonane n'ibindi biganiro byacu byiza. Murakoze, murakoze, murakoze.